Umuntu aravuka akisanga mu isi irimo ibibazo, irimo indwara, irimo inshingano. Bamwe bazifata bakuze, abandi bazifata bakiri abana. Gusa twese hari icyo isi idusaba gukora. Twese twifuza gukira, twifuza kugera kuri byinshi, ariko kandi benshi barananirwa, bakamanika amaboko bati: "Iri si igeno ryanjye." Abandi bati: "Nzarwana paka nzabigeraho." Kandi koko benshi bakabigeraho, abandi bagapfa badakize, abandi bagakira. Mbese ubitekerezaho iki? Inama ya mbere tugiye kureba uyu munsi iravuga ngo ntukigereranye n'abandi hano kuri iyi si. Nuramuka ubikoze, uzaba wituka ubwawe. Aya magambo yavuzwe na Abraham Lincoln. Yageragezaga kwigisha abana be, akababwira ati: "Mva, hakagira umuntu wigereranya nawe. Nta muntu mungana, uri umwihariko wawe, ni wowe, wowe uri wowe. Ntabwo uriho kandi ngo byose bikugendekere neza. Nta muntu mwiza uriho ku isi nkawe, kandi nawe ntabwo uri mwiza nk'undi muntu uwo ari we wese. Uri wowe kandi wagera kuri buri kimwe wifuza. Nshuti yanjye, uri wowe, kora nkawe. Wikwigana kanaka ngo ni uko hari ibyo yagezeho, ngo nanjye nagendera muri iriya nzira. Amahirwe ye si ayawe, kora nkawe." Ukabona umuntu ukavuga uti: "Uriya yafashe crédit, nanjye ngiye kuyifata." Bugacya wahombye kandi we yarungutse. Ukabona umuntu afite ijwi ryiza rikurura abantu, ukavuga ati: "Ahari nanjye nakwigana ririya jwi." Ukaryigana, ariko ntibagukunde nk'uko bamukunze. Ukabona umuntu yambara neza akaberwa, abantu bakamukunda, bakamufollowinga ku mbuga nkoranyambaga, uti: "Nanjye nakwambara neza." Ugasanga wowe ntabwo ukunzwe nk'uko nawe akunzwe. Oya, ba wowe, ba wowe, wiyumvemo wowe, wikunde, wumve ko ari wowe ugomba kugaragara. Abagukunda bazagukundira uwo uri we, kandi bazagukunda kuko nawe wabanje kwikunda, ufite icyo ushaka kugeraho. Rwana, shikama, uhange amaso inzozi zawe, uzazigeraho nta kabuza. Ikintu cya kabiri ugomba kumenya: burya kugera kuri byinshi bisaba gutsindwa byinshi. Jya ubyihanganira. Ibi byavuzwe n'umugabo witwa Nick Vujicic. Yaravuze ngo: "Never give up." Ngenekereje mu Kinyarwanda biravuga ngo ntugacike intege. Igihe kimwe yarimo aganira n'urubyiruko. Uyu mugabo nta maguru agira, nta maboko agira. Yaravuze ati: "Gerageza guhaguruka, nkagerageza inshuro ya mbere bikanga, nkagerageza inshuro ya kabiri bikanga, inshuro ya gatatu bikanga." Yaravuze ati: "Ngerageza inshuro zigeze mu 100 ntarabasha guhaguruka, ariko kuko ku mutima wanjye nifuza guhaguruka, nkabigerageza, nkongera nkagerageza paka mpagurutse." Ibaze: ngerageza inshuro 100 ntarahaguruka, ariko kuko nshaka guhaguruka, nkakomeza nkagerageza paka mpagurutse. Rero wifata ubuzima nk'aho bworoshye, wishaka kubaho nk'undi muntu uwo ari we wese hano ku isi. Ushobora kubona abayeho neza, ukabona abayeho mu buzima bworoshye. Oya, wifata ubuzima nk'aho bworoshye, wishaka kubaho nk'uko abayeho mu buzima bumworoheye. Oya, komeza utekereze ku cyo wifuza kugeraho. Tangira uyu munsi, hangana paka ugeze ku cyo wifuza kugeraho. Rubyiruko wifuza gutegura ejo hawe heza, tinyuka, shyiramo imbaraga, ntucike intege. Uzatsindwa byinshi, ariko uzagera kuri byinshi. Icya gatatu tuza gusorezaho kiravuga ngo fata inshingano, fata inshingano. Umubare munini w'urubyiruko utekereza ko igihugu arimo, cyangwa se umuryango arimo, ababyeyi arimo, bazamufasha gusohoza cyangwa se bakamufasha gukemura ibibazo afite. Oya, reka nkubwire, rubyiruko unyumva. Ubukungu bw'igihugu utuyemo ntabwo ari ubukungu bwawe. Ubukungu bw'umuryango urimo, ubukungu bwa papa wawe, bwa mama wawe, ntabwo ari ubukungu bwawe. Ubukungu bw'umuryango utuyemo, ahari waba uri imfubyi ukaba uba mu muryango ukize, menya ko ubukungu bw'umuryango urimo atari ubukungu bwawe. Umva rero, rwana ubwawe, fata inshingano, tinyuka. Umugabo umwe yaravuze ngo gukura si ukugwiza imyaka, ahubwo ni ukugwiza inshingano. Niba ushaka kugira ibyo utegura by'ejo hazaza, tinyuka, fata inshingano. Nutinyuka ugafata inshingano, bizatuma mu mutwe uca akenge, bizatuma utekereza kugira ibyo ugeraho ku bw'inshingano ufite. Rero rwana, tinyuka gufata inshingano, burya nawe wabigeraho, ibyo bibazo wabyikemurira. Ikibura gusa ni ugufata inshingano, ukiyumvamo izo nshingano, ukumva ko ari wowe ugomba kubikemura, ukumva ko nta wundi bireba. Niba ikibazo kikugonze, ntabwo ari ngombwa guhita ubwira ngo mama mfasha, papa mfasha, umuryango ndimo mfasha, ugiye kureba abayobozi b'igihugu mumfashe. Oya, fata inshingano, umva ko ari wowe ugomba kwigira, umva ko ari wowe ugomba kwikemurira ikibazo, umva ko ari wowe ahubwo ugomba guteza imbere umuryango urimo, umva ko ari wowe ugomba guteza imbere igihugu utuyemo. Burya ubukungu bw'igihugu ni wowe, ubukungu bw'umuryango wawe burya ni wowe. Kera mu muco nyarwanda baravugaga ngo iyo umuntu abyaye abana benshi aba ari umukungu. Rero wowe uriho, uri ubukungu bw'umuryango wawe, uri ubukungu bw'igihugu cyawe. Fata inshingano. Niba izi nama uzikunze, kora subscribe, ubisangize abandi, kandi kugira ngo n'izindi nama tuzakugezaho uzazibone, ujye udukurikirana ukora subscribe, ukora share, ukora like, kandi hariya hasi ujye muri comment utubwire niba bigenda, utwungure igitekerezo. Rwose ni inkunga ikomeye. Imana ibahe umugisha.